ahagiye kubera umuhango wo gusinya imikoranire hagati y'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa ndetse n'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA. Turabasaba rero ko twicara tugatuma kandi tukaza kubahiriza intera hagati y'umuntu n'undi. Njyewe rero wagiriwe icyizere cyo kugira ngo njye kuba umusangiza w'amagambo muri iki gikorwa, nitwa Rigoga Ruth. Mbere y'uko rero twinjira muri uwo muhango, ndagira ngo mbavuge ko ari umuhango uza kugirwa n'ibice bibiri. Igice cya mbere ni ugusinya mu masezerano, hanyuma igice cya kabiri itangazamakuru riraza kubaza ibibazo ndetse risubizwe. Niyo mpamvu rero kugira ngo munyemerere duhe umwanya umuyobozi w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa, aho ari kumwe n'umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru. Hanyuma rero duhe umwanya umuyobozi wa FIFA kugira ngo atugezeho ijambo ry'ikaze, aze no kutwemerera atwakirire, aduhere ikaze umuyobozi w'ikigo cy'itangazamakuru. Iteka n'ibyishimo twakiriye RBA hano yahagarariwe n'umuyobozi wayo, baramusaba ko nawe yabasuhuza nubwo aje kugira icyo avuga. Basuhuza hariho hano iwacu basuhuza nawe. Mwiriwe, ndabashuje. Nkaba nishimiye kuba ndahangaha, nishimiye intambwe nziza tumaze kugeraho hagati ya RBA na Ferwafa. Ubwo ibindi ngira ngo ndaza kuba mbivuga, ariko nashaka kubasuhuza gusa. Ngira ngo ndasaba n'abo bazanye nawe ari ngombwa ko babasuhuza. Ngira ngo hano natwe Ferwafa turi kumwe na ESG nawe yabasuhuza, hanyuma n'ushinzwe imirimo y'amategeko yabasuhuza. Nuko nabibabwiye rero, turi hano twishimira ko hari amasezerano twenda gusinyana na RBA. Aba ari amasezerano y'ingirakamaro cyane ku ishyirahamwe ryacu ry'umupira w'amaguru, akaba n'amasezerano y'ingirakamaro ku banyarwanda bose bakunda umupira, kuko icyo amasezerano agamije ni ukugira ngo ushaka uburyo gusakaza umupira mu Banyarwanda, kujya twereka Abanyarwanda aho bari hose umupira. Ngira ngo bimenyerewe ko mu gihe cyashize twakoreshaga cyane twakoranaga n'ibindi bigo atari ibya hano. Ubundi RBA twakoranaga ariko mu buryo butandukanye n'ubu, kuko ubu ni ukubaha ligue yacu kugira ngo abo aribo bajye bayerekana. Ni ibintu rero bitandukanye niko twakoranaga, ni amasezerano ya mbere muri urwo rwego abayeho. Ikindi cya kabiri nababwira ni uko gukorana na RBA cyiza kirimo ni uko ni ugukorera hamwe. Muri ayo masezerano, ni amasezerano afite isura itandukanye n'ibyo abantu bamenyereye, itandukanye n'ibyo abanyamakuru bamenyereye kuvuga ngo amasezerano yasinywe, uyu muntu yaguze iki, ubwo RBA izajya yishyura liga ya. Ntabwo ari byo. Twafashe opsiyo yindi yo kuvuga ngo tugomba gukorera hamwe, ayinjiye umusaruro twabyaje umusaruro akaba ari wo tuzajya tugabana. Bisobanuye ko rero si amasezerano ashingiye ku mibare runaka, ni amasezerano ashingiye ku musaruro tugomba kuzageraho twese. Ni amasezerano azamara imyaka 3, ubwo iyo myaka 3 tugomba kuyikoranamo twese. Icyiza cy'ibyo impamvu twabihisemo ni uko buri muntu wese agomba gukora. Akenshi ugasanga nta n'umwe yiraye, ubwo abantu bacu bazakorana, umusaruro uzagenda uvamo niwo tuzagabana. Muri urwo rwego rwo kwerekana umupira, rwo kwamamaza n'ibindi bijyanye nabyo.
ikindi kiri muri ayo masezerano gikomeye ni uko tuzi ko abanyarwanda bose n'aho bari mu gihugu cyangwa hirya no hino baba bashaka gukurikirana umupira ariko bose badafite televiziyo, batagira televiziyo buri mwanya. Ayo masezerano yateganya nabyo ko tuzafashanya gushyiraho online platform, online platform ishobora gutuma umuntu aho ari hose anyuze ku ikoranabuhanga ashobora kuzajya akurikira umupira w'u Rwanda. Ni ibyo bintu by'ingenzi biri muri ayo masezerano tuzakorana mu myaka 3, ubwo tuzakorana nawe mwese urumva niho bihuriza. Aba rero ari ikintu gishimishije ko twari tumaze igihe nta mufatanyabikorwa twari dufite muri icyo gihe. Ni amahirwe twagize njye n'abanyarwanda kumvikana, kubona rero twaregereye RBA tukumvikana nayo ubushobozi isigaye ifite. Turizera ko abanyarwanda benshi n'abanyamahanga n'ahandi hirya no hino bazakurikira umupira wacu. Aba rero nta bindi byinshi navuga muri ibyo. Ikindi kizaba gisigaye ni ukubishyira mu bikorwa, tukabibyaza umusaruro, tukavanamwo cyatuma duteza umupira wacu imbere. Aba rero bashimiye ko mwaje hano kuri iyo gahunda, abo bashimiye nabo abanyamakuru kuba muri hano kugira ngo mudufashe kuzabageza ku banyarwanda ibiza tuba twagezeho. Aba rero bihuje ko uyu muntu buri bugende neza, tukaza gusiga iyo bintu kiba gisigaye ari ukubishyira mu bikorwa. Murakoze. Arakoze cyane umuyobozi wa Ferwafa. N'ubundi munyemereye twakire umuyobozi wa RBA kugira ngo nawe atugezeho ijambo yaduteguriye kuri uyu munsi. Urakoze. Mwongeye kwirirwa. Nyakubahwa Perezida wa Ferwafa, nabo mukorana muri federasiyo, abanyamakuru bagenzi banjye, twe mu rwego rw'igihugu rw'itangazamakuru RBA turishimye cyane kuri intambwe nziza duteye, aho tugiye kugira amasezerano na Ferwafa kugira ngo tugeze ku banyarwanda ligue y'umupira w'igihugu cyacu. Murabizi ko umupira ari umukino ukunzwe cyane mu gihugu, muzi ko abanyarwanda benshi cyane bakurikirana umupira, muzi ibyishimo umupira uzanira abanyarwanda. So ni product nini cyane tugomba guha agaciro. Niyo mpamvu twafashe iya mbere nka RBA kugira ngo twegere Ferwafa, tubone ukuntu igitangazamakuru cya rubanda, igitangazamakuru cy'abaturage cyajya kigeza iyi mikino ku banyarwanda. Bigwa neza mu nshingano zacu mu rwego rw'igihugu rw'itangazamakuru, cyane cyane muzi ko mwese muri abanyamakuru, imwe mu nshingano nyamukuru y'itangazamakuru ni uguteza imbere ibintu byo kwidagadura, icyo bita entertainment. So sports cyangwa sport ni kimwe mu bintu binini cyane bya entertainment, iyo function y'itangazamakuru. Niyo mpamvu rero twafashe ya mbere kumva yuko kwegera Ferwafa tukabona his rights, kugira ngo abanyarwanda aho bari hose, abumva radio, abareba televiziyo, bagire ubwo burenganzira, bagire iyo chance yo gukurikirana umupira w'amaguru w'amakipe yabo. Ariko nanone murabizi yuko turi mu bihe bikomeye, ibihe bya covid. Biragoye cyane kugira ngo tugire abanyarwanda baza muri stade gukurikirana imipira. So twumvaga yuko biteye agahinda kubona ko abantu badashobora kujya muri stade kandi ntibashobora no gukurikirana umupira kuri za televiziyo.
hanze hose murabona i Burayi yuko umupira ukurikirana ku mativi ko n'abantu bemerewe kujya muri za stade. Natwe rero byakabaye biteye akababaro kumva yuko umupira watangiye, ligue yatangiye, domestic league yatangiye, abanyarwanda ntibashoboye kuwukurikirana. Niyo mpamvu rero twumvise yuko mwatwe nka RBA dukwiye gutanga uwo musanzu, gutanga umusanzu wacu mu gutuma abanyarwanda bakurikirana iyi shampiyona yacu, kandi shampiyona dukunda, kandi shampiyona twizeye yuko izakomeza gutera imbere. Byanga byinshi perezida yabivuze, ni amasezerano y'ubufatanye, ni amasezerano twumvikanyeho ku bantu twese twasangira umusaruro uyavuyemo. Sinshidikanya yuko bizavamo muri imyaka itatu, umusaruro uzava muri imyaka itatu ari umusaruro mwiza cyane. Twebwe nka RBA turi tayari kugira ngo tubyaze umusaruro, kugira ngo twerekane yuko iyi partnership ari nziza iruta n'ibyo mujya mwumva ahandi, cyane cyane yuko ari ibintu byacu n'abanyarwanda, ibintu byacu by'abanyarwanda twese dusarura hamwe. So ndashaka rero gushimira Ferwafa, ndashaka gushimira team ya technique, twagiranye ibiganiro byiza, habayeho ibiganiro byinshi byiza cyane bivuyemo uyu musaruro w'uyu munsi. Ndashaka kubashimira cyane kandi mbizeza yuko rwose mutazicuza na rimwe. Turi committed, dufite ubushake, dufite ubushobozi, dufite ibikoresho kugira ngo imipira ishoboka yose tugeze ku banyarwanda. Ndabashimiye rero, nizera yuko dutangire urugendo rwiza hamwe, kandi saba namwe itangazamakuru kugira ngo muzabidufashemo, cyane cyane ko RBA ntabwo ikumira abantu, buriya turumvikana. Itangazamakuru rindi rwose ntabwo tuzabakumira, tuzagira ibiganiro kugira ngo tube kuntu twese aya masezerano twabyaza umusaruro. Ndabashimiye rero, murakoze cyane kwa perezida. Arakoze cyane umuyobozi wa RBA, turashimira kandi umuyobozi wa Ferwafa. Muri mwanya rero tugeze muri wa mwanya mwiza, umuhango waduteranyirije hamwe kuri uyu mugoroba muri iki cyumba cya Ferwafa, wahuje ubuyobozi ku mpande zombi ndetse n'abanyamakuru. N'umuhango wo gusinya iya mikoranire barimo kutubwira, ndetse mu kanya gato baza kudusobanurira neza, bagatubwira mu ncamake ibiganiro byavuye, icyo byagezeho, ndetse n'ibyo baduteganyiriza mu gihe kizaza nk'abanyamakuru. Umwanya rero ni uwanyu kugira ngo mutugezeho umuhango nyamukuru uyu munsi. Murakoze cyane bayobozi. Barakoze cyane rero abayobozi ku mpande zombi, abari ku ruhande rwa Ferwafa ndetse n'umuyobozi wa RBA. Aya niyo masezerano rero natwe ntekereza ko dufiteho amatsiko menshi tugiye kubazaho ibibazo. Twinjiye muri cya gice cyacu cya kabiri nababwiraga ibibazo. Urubuga ni urw'umwanya w'abanyamakuru, murabaza hanyuma dusubizwe. Ndumva rero mu buryo bwo kugira ngo bize ibibazo bitaza kuba byinshi, ababazwa bakaza kunanirwa gufata note, turafata ibibazo bitanu. Ndumva aribyo byaba ari byiza, hanyuma bisubizwe, ubundi twinjire no mu kindi cyiciro. Murakoze. Mbonye Sad bamanitse bwa mbere, reka duhereze Sad.
gusinya amasezerano bazerekana imikino ingahe, ngira ngo kureba n'imikino sinavuga imikino ubundi bazerekana iyishoboka n'ubushobozi buhari n'imiterere y'ahantu, kuko n'ubundi kwerekana imikino n'ahandi hose ntawavuga ngo ushobora kwerekana imikino yose ku ntuze zitandukanye. Ibyo navugaga hari igihe iyo twabuze abantu urwego baba bagezeho, twebwe nka federasiyo urwego turiho mu Rwanda, urwego turiho rwizanije ukuri nk'amakipe, nta kipe n'imwe yaba ivuga ngo ufite ubushobozi bwo kwishakira televiziyo iza kwerekana imipira ku kibuga cyanjye. Niyo yanabigira igihe tubabwira ko turi muri ayo masezerano iba abarabivuze batari ko twebwe ABCD urumva ko urwego turiho turufata nk'uko turiho, ni ukuvuga ngo naberekana imikino, ntushobora kwerekana imikino yose uri televiziyo imwe ku masitade yose kuri jorone yose iba irimo imikino ishobora kugera ku 8, ngira ngo rimwe na rimwe rero bazajya berekana iyishoboka, ariko ngira ngo harimo minimum ushobora kuba bibuka neza, ariko hari minimum bagomba kwerekana biturutse ku gihe uko kimeze, ariko kuvuga ngo imikino yose kuri televiziyo imwe muri pratique urumva ko bitanashoboka. Kigali Today ngira ngo nagisubije hamwe n'ibindi, kuvuga ngo ntabwo ari shampiyona yonyine n'iyindi mikino rimwe, ko niwe muterankunga dufite, twabuze shampiyona ariko n'ayandi marushanwa ategurwa na Ferwafa harimo muri iyo kontra. Ngira ngo muri rusange ibyo nabajijwe ndabishubije, ngira ngo umuyobozi wa RBA nawe urakoze perezida, ngira ngo ibyinshi wabisubize. Ibyanjye bikeya, icya mbere cya Said Habimana, gukumirwa ntabwo ariyo ntego yacu, ntabwo dushaka gukumira abantu kuza kwereka abanyarwanda imikino cyangwa se kujya guhangana n'itangazamakuru ngo tubangiye kuza kuri stade muri RBA gusa ihari. Ibyo ngibyo ntabwo ariyo ntego dushaka. Ibyo dushaka rwose ni ubufatanye bwiza hagati yacu n'ibitangazamakuru bindi bitandukanye, ariko icyo nabizeza ni uko buri match tuzaba dufite highlights z'umupira tuzajya dutanga, tugaha ibinyamakuru bitandukanye cyangwa bibyifuza. So iyo highlight ni ngombwa tuzajya tuyitanga kandi yafasha, aho kugira ngo tugire abakameramani 100 biruka muri stade. Niyo mpamvu habaho ibintu bya rights. Ntabwo byaba byiza yuko twari dukora izo highlights buri match tukazisangira n'ababishaka mu itangazamakuru. Ngira ngo tujya no ku kintu cyitwa bino bintu byo kugura rights z'umupira cyangwa z'imikino iyo ari yo yose, ni umuco ku isi hose, ni umuco kandi natwe dukwiriye gutangira gukora iki, kwemera. Kuko iyo umuntu yaguze rights cyangwa yashoye ikintu mu mukino runaka cyangwa yagizemo iyo ngiyi, ahandi ku isi ibintu bigomba kubahirizwa kuko hari ikiguzi kiba kirimo. So natwe nyango ntabwo ari umuco uratujyamo muri sekta yacu, ariko ni ibintu dukwiriye gushyira imbere, tukajya tubahiriza rights iyo zaguzwe n'umuntu runaka. Niba TV1 yaguze rights za volleyball cyangwa basket cyangwa se TV10 yaguze rights z'umukino runaka, ntabwo mwiriye nka RBA kuza kumuvogera, kuko icyo gihe umuntu aba yashoyemo ikiguzi kugira ngo azarebe umusaruro yakura. Ariko rero ngira ngo ubu turatangira, njye nashaka ko dutangira ku ntambwe mbi ivuga ngo turakumira abantu. Ngira ngo icyo tugomba gushyira imbere ni partnership. Tuzakorana, tuzaha access ibitangazamakuru bitandukanye, tuzanatanga n'izo highlights za buri match yabaye, ushaka kuzikoresha zikoreshe. Ngira ngo ikinyeze ngaha ni ubufatanye hagati yacu nka sekta yacu, kuko birafasha twese hamwe. Radio 1 and TV1, ngira ngo ikibazo byinshi perezida yabishubije, ariko why umupira, kuki twahise mu mupira? Icyambere nuko ngira ngo muzi ko umupira w'amaguru ni ukozwe cyane mu gihugu.
ntabwo mu gihugu gusa ku isi hose umupira w'amaguru uretse wenda iyo mbona bya TV rankings mbona ngo abahinde cricket niyo ya mbere ku isi irebwa kubera ko abahinde bayireba cyane kandi ari benshi cyane, ariko umupira w'amaguru urakunzwe cyane ku isi, urakunzwe cyane mu gihugu cyacu. So ni wo mukino wa mbere natwe nka RBA tugomba gushyira ku isonga. So ni ngombwa byo kubera ko ufite abantu benshi cyane bakurikirana, ariko ntabwo ari umupira gusa tujya twerekana, mujya mubona ko turangije nuza ya basket nayo twaguze rights zayo na volley, ubu ngubu dufite tiro zayo, n'ubu ngubu mu kanya saa cyenda dufite inama na bari, abantu barimo gutegura bari izaza mu kwa 12 nyanga Basketball Africa League ya NBA, nabo ngubu turi mu nama mu kanya turangije tubikanye ku bintu bimwe na bimwe. So njyanga cy'ingenzi nuko urwego rw'igihugu rw'itangazamakuru rugomba gukorera abanyarwanda, rugomba gufasha abanyarwanda kubagezaho imikino yose, ni mu nshingano zacu kugira ngo abanyarwanda ibintu bibagenerwa, cyane cyane yuko dukorera rubanda twebwe ibishoboka byose. Rero imikino ishoboka byose dushobora kubona rights zayo nta kuntu rwose tuzazerekana ku mbuga zacu. So niyo principle, ntabwo ari umupira gusa wonyine, n'imikino yindi yose turayerekana kandi tuyishoramo amafaranga menshi. Njyanga ibindi umukino kagabo w'isimbi, imikino ingahe Padre Nyamunyo kwa Perezida yuze neza, ni imikino yose ishoboka. Hagiye dushobora kuba turamba dufite akazi kenshi, murabizi RBA kenshi na kenshi dufite events nyinshi mu gihugu zikeneye, ariko ibishoboka byose, imikino ishoboka yose tuzayerekana. Gusa icyo twemeje hano muri amasezerano nuko njyanga minimum match day igomba kuba ari imikino nk'ibiri kuri match day, ariko ushobora kuba match day ari imikino ari ingahe, dufite ubwo bushobozi, dufite uwo mwanya, dufite events zindi ziri mu gihugu, icyo gihe tuzerekana imikino ishoboka yose, ariko minimum muri agreement twasinye ni match day, imikino ibiri kuri match day. Ibya shampiyona ntabwo ari shampiyona y'u Rwanda gusa, ni harimo n'izindi championships zirimo, baza kubabwira ni Peace Cup irimo, n'iyindi irimo, imikino ya friendly matches irimo, byose biri detailed muri agreement. So njyanga n'ibyo ngibyo nasubiza mu bibazo bambajije. Barakoze cyane umuyobozi wa Ferwafa, umuyobozi wa RBA, barakoze. Hiti nari mbonye afite ikibazo kandi bambwiye ko tukimwe hiti. Reka twumve ko perezida akwemerera. Murambabarira, mfite inama na Minister wa Sports, twari twavuze ko tugera n'iminota 45 umwanya wo kugerayo naba nakererewe, kandi ni ibintu ngirakamaro nabyo tugomba kuvuga, ariko kuri ibi ngira ngo abantu bazashaka undi mwanya bakabiganiraho in details. Sinakwica gahunda ya Minister ubundi gusubiza ibibazo ntabwo byari ikibazo, twarekera hano kugira ngo tutica gahunda y'umuyobozi. Murakoze. Reka rero dusoreze ahangaha. Turashimira ubuyobozi ku ruhande rwa Ferwafa, ku ruhande rwa RBA, turabashimira namwe abanyamakuru mwitabiriye uyu muhango, kandi twizera ko impande zombi abari ruhande rwa Ferwafa, rwa RBA ndetse n'abakuru murakoze rero.